yari yabikoze bitatandukana se Ndashaka kukubaza bijya kuza wumvise bimeze byagenze mu byatangiye gutwa. Twabikoze nk'ibisanzwe agiye kumva aho biranga. Biranga. Biranga neza neza byanze. Ayo! Ni bichiko mane yanjye. Cameraman ndiye. Wapita, wapita. Mwana ngo. Yes, reka nizere ko mumeze neza kandi namwe mutameze neza mwihangana aho utameze neza mu byihangane ko uyu munsi yo byanze ejo bigenda neza kuko imisi yose ntago ihorisa uyu munsi rero andi Inyamirambo ku isoko ry'Inyamirambo etse mushaka kubaza ngo ndikwagenzwa n'iki hari inkuru idasanzwe ngiye kubavumburira nubwo ndeba ndi kugenda inyoba ariko byanga bikunda ndahagera hari umuntu uduhamagaye atubwira yuko hano Inyamirambo habereye navuga ko nimba ari amarorirwa cyangwa nimba ari amahano hari abantu bafatanye kubera ubusambanyi n'umugore waciye umugabo inyuma bari bamaze iminsi babana ariko batarasezeranye batubwira yuko ngo yamuciye inyuma noneho
barafatana banga kurekurana ubu ngo rero baturangiye yuko uwo mugabo ni utwihamagara ati muze mbishyire hanze byose murebe ukuntu ibintu byifashe rero bandagiye ko ari kuganda ko ku rusengero manukiye ku rusengero hano ku isoko ry'Inyamirambo Musa bimeze bite ni freshe kuhagazane ku muhanda cyamba mbanangiye gutarasa nyine na urabyumva bya Kigali yacu tu nta kindi kabisa ariko sinanakumenye agende umunyamakuru hari umuntu turangiye yuko hano hari hano habereye amarerwa cyangwa amahano iyo abantu ngo bafatanye sinzi agace bambwiye ko manuka ku rusengero kandi rusengero ndarureba hanga hano hafi y'isoko nagana hehe watuyobora ni ku musore ngubanye n'umugore vuba ariko bavuga ko batabanye neza sinzi watuwe mbwira ntago waba wabiyobeye kuko ngo abantu bari bahuriye ngo ni ibintu ko nigeze gusanga hari abantu benshi cyane mwana ni kuri uriya muryango uri hari uyu nguyu kabisa ariko maza kanya bisa naho byacecekeye ya ntiwame okay kugira ngo ntatindire abantu reka nze gatoya sibyo asante urakoze reka nze mpagire ndebe ukuntu bihagaze bakunzi bacu rero reka mbabagirire dutunge yo kamera zacu turebe ukuntu bihagaze gahunda ni yandi nuko bashakira amakuru adasanzwe kandi agiye atandukanye reka ndebe imbaruye umbwiye ko ari uyu nguyu imani umuryango ni uwuhe mbwire uyu kanze mpagire iyo ndebe uko bimeze ko numva Hi. Hey, you need to do. Ngo bari se. Ngiye manze ngo bari se wa mugore we, sibyo? None se ugutya ubyagenze. Mva nago mbiswa bikoze nkuko twajyaga tubikora tubona turamatanye. Nago tubiswa ukuntu byagenze. Cyane ngo mwafatane. Wowe nago byashoboka. None se byatangiye gute? Uwo mugabo aho yanjyanye dore dore ukuntu byagenze. Sheri wa yambabara sheri wa wowe.
Shari wanje se umva nta kintu yaramariye rwose. Si ibintu byo kuvuga ngo mufi. Ibintu byo kuvuga ngo mufitanye ubukwe bimeze gute? Twari dufitanye ubukwe. None se ko cyafashe umwanzuro wo kumuca inyuma akari mwe musanzwe mufitanye. Uyu ni inshuti we nubundi rwa nyine nagombaga kumwihera. None se ari gusanganwa. None se wakuyeho. Uyu Shari waje ihangana Shari basi Shari bawari. Nese wa mudamu we. Bari ya koko. Kumwikura hejuru urumva byanze. Byanze. Musunike. Na musunitsa dodo. Byanze. None se wa mugabo we. Bari ukadukorera koko ahantu wagiye ni hehe. Tumaze hafi nk'iminota hafi 40. Wa mugabo wundi bite byanze. Ndashaka kukubaza bijya kuza wumvise bimeze byagenze mu byatangiye gute. Twarikoze nk'ibisanzwe agiye kumva aho biranga. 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 Neza neza byanze. Ayo. Ni bichiko. Mane yanjye. Cameraman. Cameraman yako. Wapita, wapita. Wapita. Wakwitonze tugakumena. Sohaduhamagaye. Nawe mukaje mujye mu gikamera. Itonde, itonde twanze tumuvugane nawe, sibyo? Itonde twanze tumuvugire. Ngenda shaka kukubaza ubu ngubu kano kanya niki wifuza wowe cyangwa WhatsApp. Icyo nifuza je. Ni biki ko kuwamba bariye wa mugabo? Wakwitonze, wakwitonze. Wakwitonze. Dufatanure rwose aho yagiye asubirayo. Ahamagara wa muganga badufatanure. Agufatanure. Twafatanye nabo byakunda. Ubu mwaka kanya niki uri kwicuza? Nicyo ndi kwicuza base ndimo ndamusaba imbabazi. Banza tuvugishe wa mugabo bite byawe. Wo mugabo se kwatatuvugisha. Bite byawe. Yiriwe. None se wowe byagenze gute kugira ngo ugerange? Nuko byagenze, nuko byagenze. Oya Shari watuwe abana. None se wowe usanga ufite umugore. Nuko byagenze. Bite byawe. Shari wambabari ya koko. Itonde tubanze tumuvugishe nawe. So ho waduhamagaye. Wa mugabo wowe wari ufite umugore? Nari mfite umugore nanjye nuko byagenze nk'umugabo mugenzi wanjye nambabarire. Ntabwo byakunda. Mama ubundi bimeze. Shari. Shari wambabarira koko. Shari ndimo ndababara Shari. Uretse ngo babanze bahamagare. Amaze iku. Shari wambabarira Shari. Ako Shari wambabara mu ndi byara koko. Shari wambabarira koko. Shari Shari. Muganga. Muga mwiriwe. Bahite bafatana technique bakoresheje kugira ngo bahite bafatana ubu ngubu none wazasange bari kumwe. Yego. Hello. Njene ngiye kukubaza ujya gufasha uno mugabo gutya wenda gutya nyine wamufashije. Hallo ujya kumukorera bino wamukoreye yari hari imenyetso wari ufite byerekana ko kuko ari ukuri. No, never am gratis to Moshiri Wange, Makuru Wange, Akana to Zoguru, and the main twenty in the Okan Nero, Shaku to go to the road. Yet the Shaku Zamufata, Edimo, on that before you have never been married. Now before you didn't see me on
None se wenda amafaranga yabarakwishyuye yagoye amafaranga menshi cyangwa se wenda wabimukoreye kugira ngo abanze arebe ko ari byo koko uri bubishobore. Uko buri kose ntabwo ibyo dukora tubikorera ubusa ariko tuba tugomba kugira agatabi kabyeyi cyangwa inzoga y'abakuru. Hari amafaranga nari namwatse kugira ngo tutangire kumufasha, hari nayo yari yatsigayemo. Namubwiye wowe ntabwo yari afite icyizere ko bishobora Ego. Mugamizangira ikibazo cy'amatsiko. Uri hanze ni gute wabikora wenda ari mu Rwanda we ubu tuvugana turi Nyamirambo. Imbaraga bakoresheje kuba uri nka ho hanze nk'abantu bo hanze cyangwa nk'umuntu ukavura nk'umuntu uri naha ngaha uri hanze nizi. Ubu no kuvuga ngo ndi Kaduna hano muri Nigeria. Magaye none ahandi narimase gufasha yako naneteguye ko ndakemuke barako bajya kubikora nabimenye ndamubwira nti umugore wawe arana ariko inshuti yawe yitina utangiye kujyayo ugomba kuba uri bwakigerayo ariko ndamufashe n'ubundi vemo tuze no kubaganiriza kugira ngo basubire mu buzima busanzwe nta kibazo. Yego none se muga amafoto namuye amafoto mu wana amazina ye reka muganga dusubize ikindi kibazo kimwe twakubaza nk'uko biba byagenze uku nguku ese ubu nakuntu ushobora kubikora bikarangira n'ubundi bakomeje gufatana ni bibe byakunda ko bafatanuka muga nunge ikibazo nunge muri ya mugenzi wanjye nk'ubu ngubu turaharira ivu baracyafatanye ubu magingo aya ese biraza kurangira gute birangira bafatanuye cyangwa biribuze kugenda gute no wakaza kagisanga kimeze kuri yange n'ibyo nshaka udusobanura ko biri mu rangi na papa wawe bazaba gusanga bimeze gute iyo wewe wabinyisha bakinye n'amasaha yego tuguhe uyu mugabo sheri wagizimuwe ko umugabo w'amaya alo muganga sheri girimo washari alo wakoze wakoze cya kirego byabirangiye none bamufashe ubu ngubu mfite ubuhamya aho hose ari abagabo ndadurire kamera zirahari igihe ahereye suzi sitari naguteye zose ukuntu yangiza umusazi ubu ngubu niwe kwandika kukazi nari kwandika kukazi ariko reba ahantu ndi kurwana n'indaya ariko wenda dusoze muga yego tubarandikeho telefone ikibazo cy'amatsiko cya nyuma kugira ngo uhite uba amatanura hari abantu wenda bashobora kugira impungenge bari mu bihugu bigiye bitandukanye wenda bafata uyu muntu akaba afite nk'ikibazo kigiye gitandukanye wenda nk'abo baroze cyangwa bateje n'amahembe cyangwa wenda bafite n'indwara zigiye zitandukanye yaba ari inyatsi cyangwa ibindi bintu babateze wowe aba bantu bose ubasha kubafasha uri hanze yego yego ariko nyuma y'iminsi itatu ndaba ndi mu Rwanda aho umuntu yaba ari hose iyo tuvuganye akabasha kuba yabona uburyo yangizaho ifoto ikibazo yari afite turasuzuma tukareba icyo ari cyo tukakimukemurira muka wenda tugana ku musozo dushaka ko udukemura ikibazo twari dufite yarabyemeye yuko abafatanura urabikora gute kugira ngo bafatanure
Nk'umuntu ushobora kuzahura n'ikibazo nk'iki ngiki ari undi muntu wabikoze nawe ubasha kuba wamumatanura atari we wabikoze no kuvuga ngo niba mbabwire turasuzuma nasuzuma nkareba ibyo bintu niba nshobora kubimukiza abimukiza Ok, urakoze cyane wenda buretse akira muganga alo muganga alo Eh. Shari ngare None muganga. Yego. Twari tumushyize telefone ngiye gukira. Hagana he? Twishyiragana he? Buri muntu naba kwita rushimuzi y'ikirenge niwe mushyize telefone. Yari yabikoze. Atawa matu. Yari yabikoze. Bitatandukana se Kwigendere ndabona bikomeye anga ibi ni bikigwa kumana ishimwe cyako